ndabasuhuje ndabasuhuje kandi mbifuza gukomeza kugubwa neza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye by'umwihariko gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro byiza tukugezaho. Uyu rero akaba ari umwanya w'amakuru tugiye kukugezaho, aho tugiye kugenda tukubwira mu bice bitandukanye uko byifashe, cyane cyane aho tuza kwibanda ku biri kuvugwa mu karere k'ibiyaga bigari. Nakubwira ko hari amakuru menshi rero ari kugenda agarukwaho, nakubwira ko hari byinshi birimo kugenda bivugwa cyane cyane aho tuza kwibanda mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Turaza kureba ku bijyanye n'urugamba, tuza kureba uko byifashe ndetse n'ibirimo kuvugwa ku migendekere y'uru rugamba mu bice bitandukanye barimo kwesurana, aho turaza gusimbukira mu bice bya Rucuri cyane cyane mu bice bya Ishasha ndetse no hafi y'ikiyaga muri zone de pêche yahitwa kuri Lac Edouard. Hanyuma rero turaza no kugaruka mu bice by'inyuma cyane muri Kiseguru, ari nako kandi tuza gusimbukira Imasisi, hose akaba ari aho bari kugenda batimbagurana, kuko tukaza kukubwira uko urugamba ruhagaze ndetse n'uko byifashe. Si ibijyanye n'uru rugamba gusa ariko nabyo bifite n'amakuru afite aho ahuriye n'uru rugamba, turaza kukubwira uko byifashe cyane cyane aho umwuka mubi ukomeje kututumba ndetse muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, icyuka kikaba cyakomeje kuba icyuka cy'amakimbirane hagati y'ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi ndetse n'ubuyobozi bw'ishyaka ryahoze ku butegetsi ryo yasimbuye, iri akaba ari ishyaka rya Joseph Kabila. Ni byinshi birimo kuvugwa rero, aho batari gucana uwaka na gato, ibi inkomanga cyangwa se imbarutso yabyo bikaba byabarabaye. Ijambo rya Félix Tshisekedi yavuze ubwo yashinjaga umugenzi we yasimbuye ku butegetsi kuba yari mu barwanya ubutegetsi cyangwa se yaba ari mu ruhande rw'umutwe wa M23. Ni ibibazo bikomeje kuzamuka rero, ndetse bivugwa ko aya makimbirane ashobora kugeza ku kavuyo gashobora kuba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse ituze rya rubanda rikaba ryahangirikira nk'uko biri kugenda bitutumba, ndetse abarwanashyaka ba Joseph Kabila bakaba bakomeje kwifatira ku gahanga Félix Tshisekedi, ariko bamutukira ku karubanda bavuga ko yubahutse uwahoze ari umukuru w'igihugu. Ni byinshi birimo kugenda bivugwa. Hanyuma kandi turaza kukubwira uko hano ku rugamba naho bivuzwaga ko imyiteguro ikomeje kugenda irushaho gukara, ariko impande zombi zigenda zirushaho gusatirana, ndetse bigaragara ko hari kubyimba ikintu cyitwa urugamba ndetse n'intambara iremereye cyane ishobora gusiga ikoze akantu mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane ishobora gusiga n'ubundi ari rezilita imwe ivuyemo, ariko ishobora kuboneka muri rezilita ebyiri akaboneka imwe. Igikekwa ni uko umutwe wa M23 ushobora kubitwa inshuro nk'uko byagenze mu 2013, ukirukanwa burundu ndetse ugatsinsurwa ahangaha. Ariko kandi ku rundi ruhande, ikindi gishoboka ni uko uyu mutwe wa M23 ushobora kubana ikakama ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi n'igisirikare cya FARDC, hanyuma ukaba byimbana ndetse bikaba byakwihuta cyane ku buryo bashobora kuvudukana igisirikare cya FARDC, cyane cyane ko turaza tugaruka kubabwira yuko iki gisirikare n'ubundi bikekwa ko ibi bibazo biri kugenda bivugwa muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imbere bishobora kugenda bigira ingaruka ku gisirikare, yaba mu guta morali ndetse no kutumva ko hari icyo bari kurwanira cya hafi. Ibi rero byose turagenda tubigarukaho tukubwire, tubive imuzini muzingo tukubwire uko byifashe, ndetse tukubwire ibiri kujya imbere muri aya makuru wateguriwe n'uyu murongo wa YouTube channel. Hanyuma reka tukubwire ko ari byiza gukora subscribe. Kora subscribe nk'uko duhora tubikwibutsa, hanyuma ujye ugerwaho n'ibiganiro byacu ndetse n'amakuru tugutegurira. Ikindi ni uko wakora like niba warakoze subscribe, ariko kandi nawe ukoze subscribe nonaha wakora like, arabona umusanzu ukomeye cyane uraduhaye, hanyuma tujye tubana mu makuru ndetse n'ibiganiro byiza tugutegurira. Reka rero nta gutinda twanzike n'aya makuru, tukubwira ko tugiye kuyahera neza neza ku rugamba. Reka tuyahere ku rugamba, nubwo hari byinshi biri kuvugwa kandi bishobora kuba bihatse uru rugamba. Amakuru ashyushye cyane aremereye cyane cyane kuvuga muri politike, byayagaye byayaze cyane cyane hano mu burasirazuba bwa Repubulika, muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri rusange, cyane cyane ku rwego rwa politike, aho ibintu bikomeje gufata indi ntera, aho Félix Tshisekedi twavuga ko atorohewe, ndetse ibyo yavugiye mu Bubiligi bishobora kuza kumugiraho ingaruka ziremereye. Ariko nimunyemerere tubanze duhere ku rugamba, tukubwire ko muri rusange muri Rucuru urugamba rwatangiye mu gitondo, ariko tukakubwira ko mu bice byaza Ishasha ahangaha byari bituje rwose nta rugamba ruhari, ahubwo urugamba rukaba rwabereye mu nkengero za Lac Edouard. Hanyuma ariko urugamba ruza gukomera cyane ahubwo mu bice by'inyuma, mu bice bya za Nyamirima rero bikavugwa ko igisirikare cya FARDC gifatanije na SADC bageze gutya bakarwana, ndetse umuhenderezo bagerageza kureba ko bacubya umutwe wa M23 ndetse no kureba ko bawuca intege. N'ibirindiro bya M23 rero bivuga ko byarashweho cyane guhera mu masaha ya mu gitondo, hanyuma mu masaha rero ku iki gicamunsi nabwo igisirikare cya M23 kikaba
bikavugwa ko cyahagejeje intwaro nyinshi ndetse n'abarwanyi benshi. Ibi bigatuma habaho indwano zikomeye cyane, navuga ko umutwe wa M23 wabashije gusunika n'ubundi ukigizayo izi ngabo za SADC ndetse n'ingabo za FARDC zagerageje gushaka kubacamo kabiri mu masaha ya mu gitondo, kubacamo kabiri ni katofu byumva akaba ari uko bashaka guca inzira cyangwa se ku buryo banigana bashobora gutuma abantu abarwanyi ba M23 mu bice bya Kiwanja batabasha kugira aho bahurira n'abakomeje bageze muri ishashi. Ibi rero bikavuga ko babohoye izi nzira mu rugamba rukomeye cyane rubashyamiranije muri uyu mugoroba, bakavuga ko babashije kubohora inzira imwe muzikomeza zijya mu bice bya ishasha ziva za Nyamirima, ariko mu gihe iburende za SADC ndetse n'ibitwaro bya FARDC nabyo ngo bikomeje kubamishaho ibisasu biri kurasirwa kure ibibombe byinshi cyane, mu gihe abarwanyi barwanira ku butaka bo ngo batari benshi ku ruhande rwa FARDC cyane cyane ko ngo bakoresheje abazarendo ariko nabo bari bakeya. Ibi bigatuma igihe M23 yatakaga ndetse irushaho kurwana byatumye abazarendo barushwa imbaraga ndetse basubira inyuma. Gusa ibi ngo ntibyakuye ko igisirikare cya FARDC n'ubundi cyakoze imitego iremereye byatumye iki gisirikare gikomeza gukoresha uburyo bwo kurasira kure ndetse no kureba ko basenya ibirindiro by'umutwe wa M23. N'ibirindiro rero by'umutwe wa M23 muri ibi bice bya Kisenguru ndetse na Nyamirima birimo gutwikwa mu buryo bukomeye cyane hifashishijwe ibibunda bya Rutura, nkuko namaze kubikubwira. N'ibibunda bya Rutura rero bivugwa ko umutwe wa M23 nawo uri kugerageza kurasaho ndetse unasubiza, ariko ngo biragoye cyane cyane ko ngo iki gisirikare FARDC kimaze kugira ubushobozi ndetse n'ubuhangange n'ubukaka ku bijyanye n'intwaro. Intwaro zo ngo rubaka bazifite ku buryo bafite intwaro zirasira mu birometero bya kure cyane ku buryo bigoye ko umutwe wa M23 barasa nabo ukaba wabasubiza, uretse kuba bashobora gushoza urugamba rwo kumaguru ndetse bakagerageza kureba ko bashobora kwegera izi ntwaro cyangwa se kwegera ibibunda bya Rutura bakoresheje inzira z'amaguru. Ni byinshi rero no kugenda bivugwa kuri uru rugamba, bavuga ko barwanye ku buryo bukomeye cyane ndetse bakarasana mu buryo bwa hato na hato, ariko kandi bigavuga ko urugamba rwo rukomeje muri uyu mugoroba, aho n'ubu ngubu urugamba rukirimo. Tukaba tugenda tugukurikiranira rero ibizakurangira uko bizakurangira ndetse na zirita ziza kuvamo tuzakaza kuzikumenyesha amakuru yacu ataha. Reka kandi tukubwire ko mu gihe harimo kuvuga uru rugamba muri ibi bice bya Kisegu ndetse na Nyamirima, reka tukubwire ko Imasisi naho bagize gutya bakaninagagurana ndetse bakarwana mu buryo bukomeye cyane. Ni igisirikare cya FARDC bivugwa ko cyagize gutya kikarwana n'umutwe wa M23, ariko kandi uyu mutwe ngo ukaba waburizagamo cyane cyane inzira ziva muri Rucuru zerekeza Masisi. Izi zari zimaze zifashishwa n'ingabo z'Abarundi, bivugwa ko zagiye ziva muri Rucuru ariko zigenda zirundanywa cyangwa se zigenda zerekezwa ibi bice bya Masisi. Kugeza ubu hataramenyekana neza ni iki cyabaye kugira ngo izi ngabo zibe zirimo kugisa n'izihindurwa zivanwa muri biriya bice. Rero bikavugwa ko izi nzira zose M23 yagize ikikango cyane cyane umubare mwinshi w'abarwanyi b'Abarundi bacaga muri ibi bice, bityo bakagerageza gusa n'abakumira, ariko ibi bikaza guteza intambara ndetse bikaba ngombwa yuko urugendo rw'Abarundi barusubika, ahubwo bakabanza kurwana n'umutwe wa M23 cyane cyane bakawurasa mu buryo bukomeye cyane muri ibi bice bya za Kirochi, ndetse bikavugwa ko uru rugamba rwaje gutuma no mu bice bya Zandumba haraswa amabombe menshi cyane, harasirwa amabombe menshi cyane cyane ko ngo iyi ndumba yarimo ivamo support cyangwa se ivamo ibikoresho ndetse n'abarwanyi ba M23 bamanukaga bagenda basatira Kirochi bajya gufasha izindi base zabo ziriyo kugira ngo zibashe guhangana n'igisika cya FARDC ndetse n'ingabo z'Abarundi. Nibyo rero birimo kugenda bivugwaho muri rusange. Reka tukanakubwira rero ku bijyanye na politique nk'uko twahoze tubikubwira yuko induru zavuze ndetse abantu bakomeje kwibaza ikiza gukurikiraho, cyane cyane ko abarwanashyaka ba EPPRP n'ishyaka ryahoze ku butegetsi rya Joseph Kabila bivuga yuko bakomeje kurakazwa cyane n'ibyatangajwe na Félix Tshisekedi, ndetse mu bitangazamakuru bitandukanye bakaba bari kumutuka rwose bavuga bati ntabwo ukwiye kuba uri umuyobozi w'abakongomani, ahubwo ukwiye kuvaho ukagenda kubera ko ibyo wavuze kuri wahoze ko wasimbuye ni agasuzuguro gakabije, ndetse tugiye gukora ibishoboka byose tukwigaragarize tukwereke yuko udakwiye kuba umuyobozi wacu. Ndetse ntibabuze no kumucyurira yuko bamuhaye ubutegetsi atarabukwiye, bavuga bati iyo tubitaba ubushake bw'umukuru wacu Joseph Kabila ntabwo uba uri kuramutswa iyi ngoma. Ngibyo rero bavuga bati rero ubwo irakunaniye ugutangiye kwitura inabi uwakugiriye neza. Hanyuma rero akaba ari induru ziri kuvuga, ndetse bivugwa ko mu bice bitandukanye bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imyigaragambyo yanatangiye, ndetse bakavuga ko rwose badakeneye uyu mugabo witwa Félix Tshisekedi. Ni ibibazo bikomeye cyane rero bishobora kuza guteza
intugunda ndetse abantu bamwe bagiye kure bakavuga ko ibingibi biri kuba mu gisivire bishobora kuba no mu gisirikare birimo ariko bikaba bituje ibi bishobora kuza kugira ingaruka zikomeye cyane kubijyanye n'urugamba ruri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane mu duce twa Rucuru Masisi ariko kandi tutibagiwe kagace ka Rubero nako bivugwa ko karimo kurwanirwamo mu buryo bwa hato na hato ngibyo rero ibikomeje kugarukwaho ni intambara z'urudaca zikomeje kuvugwa hano ariko kandi bikaba bigiye gutizwa umurindi n'ubundi n'ibijyanye na politike ndetse n'uyu mwuka mubi ukomeje kuzamuka mu bijyanye n'abarwanashyaka b'amashyaka yombi yaba EDPS ndetse n'irishyaka rya Joseph Kabila naryo ryari umwanda rikavuga yuko nta kabusa bagomba guhaguruka bakarwanya Felix Tshisekedi hanyuma rero ku bindi byose bigiye ku makuru yose turi kugenda tubagezaho reka n'ubundi tugende ni tubakomeza tubagezaho n'iyi nkuru ikurikira reka mbasuhuze kandi nongere kubifuriza kugubwa neza nizere ko muri amahoro hirya no hino mu bice bitandukanye aho muherereye natwe turi amahoro birumvikana rero ko ari ya saha y'amakuru tubagezaho aho tureba hirya no hino ibirimo kugenda bivugwa cyane updates zimaze kugenda zigarukaho nyuma tukakubwira tuti nguko uko byifashe nawe ukamenya uko hirya no hino bimeze ukagira isi mu biganza byawe nkuko dukunda kubikubwira muranyemerera rero tuze tugaruka kuri byinshi birimo kugenda bivugwa cyane cyane aho tuza kwibanda mu karere k'ibiyaga bigari hanyuma byaza no kudukunda tukaza kureba n'ahandi hatandukanye mu nguni z'isi ariko turaza guhera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo murabizi ko ari byinshi birimo kugenda bivugwa ariko kandi muri iyi minsi amakuru yo akabashyushye agenda ahindura isura agenda arushaho kuremera cyane cyane bigenda kubera bashingiye kubigenda bikomeza uru rugamba ndetse nuko ruba rutanga icyerekezo cy'uko rugiye gukara mu minsi ya vuba byose turagenda tubigarukaho turebe ku rugamba uko byifashe ku rugamba barimo gutimbagura na bikomeye cyane barimo kurwana ku buryo bukomeye cyane angahe intambara zikaba zibanze mu karere ka Rucuru aho umutwe wa M23 ukomeje kugenda ushaka gukira gatuza ndetse no kwataka ni mu gihe igisikara cya FARDC cyarangije gutangaza ko kiri tayari ndetse kiteguye kunigagurana n'uyu mutwe ndetse barababwira bati ibyo mwigiraga nibirangire twarabaretse kubera ko mwari mu gihe cy'agahenge ariko kandi mukagenda mukangiza uko mwiboneye ubu rero twarangije guhabwa amabwiriza akomeye cyane n'umuyobozi wacu Perezida Felix Tshisekedi ndetse nta kindi yadutumyeho uretse kubatimbagura no kubakubita amajyamo n'amaza ndetse tukabasubiza iyo mwaturutse ngibyo rero bimo kugenda bigarukwaho ni urugamba rukomeye cyane rukomeje gushyamiranya umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uretse uru rugamba aho tuza kugenda turuva imuzi n'imuzingo tukakubwira ibirimo kugenda bibera kuri uru rugamba aho bakomeje guserebekana ku buryo bukomeye cyane turaza kureba no kubijyanye na politike ku ruhande rwa politike ariko kandi bigifiteho bihuriye n'uru rugamba tuza tukubwira ko mu biri kururemereza harimo ibijyanye na politike ndetse n'imyanzuro ikakaye cyane irimo kugenda ifatwa n'inzego zikomeye cyane igikomeje kwibazwaho rero akaba ari byakomeje kugarukwaho na Felix Tshisekedi muri iyi minsi aho yarangije gutangaza ko rwose adashobora kugira gutinyuka ati atazagira ubona nicaranye n'umutwe wa M23 yanseka imbavu zigakebana ntabwo nshobora kwicarana n'umutwe w'inyeshyamba n'abo bantu ntazi ibyo barimo nibishoboka ati ibyo mubyibagirwe ibi rero bikaba no kugenda bikomeza uru rugamba ndetse umutwe wa M23 ukabona ko nta yandi mahitamo n'amakeya usigaranye uretse guhaguruka ukarwana kugeza igihe wemereje ngibyo rero hanyuma uruhande rwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ariko narwo rukagaragaza ko nta mahitamo ya M23 ahari ayo kurwana yadashoboka uretse gusubira inyuma bakava mu byo barimo ngibyo rero ibikomeje kugarukwaho kandi ibi nanone bikaba birimo kugenda bitizwa umurindi na diplomasi turaza kukubwira ko muri rusange igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo gikomeje kugenda kigarurira imitima y'ibihugu yo ku ruhando mpuzamahanga impande zitandukanye zose zikaba zikomeje kubereka ko babashyigikiye ndetse bari kumwe nabo mu buryo bwose bashobora gukora bagahashya uyu mutwe wa M23 irabyitwara mwite nayo rero hari byinshi irimo kugenda ikora hari uburyo bwose irimo kugenda yiyubaka ndetse ikaba ikomeje kurega gatuza ikanabagaragariza ko rwose nta hantu bazajya nta hantu bazabashyira kandi yuko badashobora kuzabasha
kubasunika ngo bikunde ni urugamba rero rukomeje gufata umuriro ukuremereye cyane ariko kandi izi mvugo zimaze iminsi zivugwa muri iyi minsi rwose nk'ibiri itambutse nazo zikaba zongiye kuzamura urunturuntu zikaba zongiye kuzamura urunturuntu abo intambara itakiri kureberwa nanone ku mutwe w'umuventura n'igisika cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abo noneho bikaba byongiye kuzamura ya mirebere ijyanye no kuvuga ngo ese mu karere haraza gucura iki mu karere biraza kugenda bite ngibyo rero ibyo tujye kugenda tugarukaho tukwibutsa ko uyu ari umurongo wa YouTube channel ukugezaho amakuru update zigezweho isaha kuno isaha tukakubwira tuti bahafi hanyuma tukubwire ibirimo kugenda bivugwa umenye amakuru kandi uyamenyere ku gihe reka nkwibutse ko rero kugira ngo ujye ukurikirana aya makuru ndetse n'ibiganiro byiza tugutegurira hanyuma kandi bikugerereho ku gihe ugira amakuru ahagije ni ngombwa yo gukora subscribe turabikwibutsa rwose kora subscribe niba utari wakora subscribe birumvikana niba tudasanzwe tubana kuri uyu murongo akaba ari ubwa mbere ufunguye video zacu ariko kandi birashoboka ko nawe twaba dusanzwe tubana kuri uyu murongo ariko ukaba utari wari wagakora subscribe kora subscribe rero tujye tubana isaha n'isaha hanyuma iyo dusohoye ibiganiro ndetse n'amakuru ube uwa mbere mu bo bigeraho ubone notification ku buryo bworoshye niba koze subscribe kandi kora na like kugira ngo tujye dukomeza tubane neza nawe kandi ukoze subscribe nonaha hitukora like rwose tubigendanemo neza turagushimiye hanyuma rero reka tukubwire ko aya makuru yacu tujye kuyahera mumbavu za rucuru kubera ko turagenda twegera two tugenda uyu mubande ushyira ku nkengero z'igihugu cya Uganda tugenda rwose kuri izi nkengero aho tukubwira ko urugamba rukomeje gusakiranya umutwe w'umuventura ndetse n'igisirikare cya FRDC aho bivugwa yuko kugeza ubu ngubu nyuma ya ishasha urugamba rukomeje guhindura isura aho bakomeje kurwana mu buryo bukomeye cyane ubu rero urugamba rukaba rwazindukiye cyane cyane mu bice bibarizwamo abarobyi babarizwa muri iki kiyaga cya Lac Edouard aha rero ubuzima bukaba bwahagaze nkuko bimaze gutangazwa na perezida w'aba barobyi babarizwa muri iki ni perezida wa koperative ikorera muri iki kiyaga cya Lac Edouard akavuga ko rwose ibintu byahinduye isura ndetse ko ibintu byahindutse ndetse urugamba rukaba rwaje muri akagace ka Nyamikoko nahangaha muri basanzwe bakorera bivugwa ko rero umutwe wa Muventura nyuma yo gufata ishasha neza neza site ihana imbibi n'igihugu cya Uganda yakomereje muri ibi bice ni urugamba rukomeye cyane bivugwa ko rwashyamiraje igisigaye cya Muventura ndetse bakaba bari bagiye bakurikiye ibice bibarizwamo abazarendo cyangwa se ibice ibirindiro bya birimo iyi mitwe y'abazarendo muri kariya gace bikavugwa ko rero uru ruhande igisiga cya FRDC kugeza ubu ngubu cyari kitarahagera mu gihe mu bindi bice umutwe wa Muventura warwanye uturukamo cyane cyane inyuma ya ishasha bivuga yuko igisiga cya Muventura cyarangije gushinga ibihunda bya rutura ndetse no kwiyesitara aho bategereje guhangana n'umutwe wa Muventura ndetse bikavugwa ko mu masaha y'isaa tatu zo muri iki gitondo ibitero bikomeye cyane by'isigaye cya FARDC byagabwe ku mutwe wa M23 ndetse bagashwiragiza bamwe mu bari muri iyi misozi ya za Nyamirima bivugwa yuko hagiye hagaragazwa rero n'amafoto atandukanye ariko atari kuvugwaho rumwe bivugwa yuko hari bamwe mu mbohe zagiye zisangwa muri ibi bice ngo zaba zaragiye zibohwa n'umutwe wa M23 hanyuma rero bikavugwa ko izi mbohe zagiye zibohorwa cyangwa se zagiye zitabarwa n'igisirikare cya FARDC hanyuma rero ashingirwa mu buryo izi video zagiye zigaragara abandi bakavuga ko byaba ari uburyo igisiga cya FARDC cyaba cyagiye gifata bamwe kigasa n'ikikora ibi bimenyetso bisa no kubaho ndetse no kugaragaza yuko barebamo bakubitwa mu buryo bukomeye cyane n'umutwe wa M23 ariko wareba izo nkoni n'uburyo bakubitwaga bikaba byateye amakenga abantu bikagaragaza ko bishobora kuba byari birimo ukuba bitagambiriwe cyane bisa n'ibyakozwe mu rwego rwo kushaka kurwanisha bwa buryo nyine bwa mediatisation nkuko mu Patrick Muya yabigarutseho byo kugaragaza ko umutwe wa M23 urimo kwica nabi abaturage cyangwa se kubakorera torture muri ibi bice wari warafashe muri Nyamirima rero bikaba bitangazwa ko igisiga cya FARDC kimaze gukubita ndetse kikarenza imisozi umutwe wa M23 cyane cyane muri ibice bya Nyamirima bari bafashe batirutse bari bafashe batarwanye
hanyuma rero igisirikare cya FARDC kikaba kimaze gutangaza ko urugamba rutangiye ndetse biteguye gukomeza guhangana n'uyu mutwe wa M23 no kushwiragiza no kubuza gukomeza kwinjira mu bice bitandukanye. Akaba ari amabwiriza rero bivuga ko yatanzwe nyuma y'ijambo rya Félix Tshisekedi ryo kugaragaza ko nta yandi mahitamo n'amakeya ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bufite yo gukemura ikibazo bafitanye n'umutwe wa M23 uretse kurwana hadi mwisho, uretse kurwana kugeza igihe uru rugamba baruneshejemo umutwe wa M23 ndetse nawo ukava mu byawo ndetse ugasubira inyuma. Ni mu gihe rero ku Rwanda rwa M23 nayo ikomeje gutangaza ko nta gisibya, ikomeje gukora ibishoboka byose ndetse ikomeje kuba tayari kandi ifite ibimenyetso bigaragaza ko izarwana uru rugamba ndetse ikarutsinda. Ni umutwe wa M23 uyobowe na Colonel Nanga udacana uwaka na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ntabwo turi bavuga ko adacana uwaka na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni igihugu cye, ahubwo reka tuvuge yuko adacana uwaka n'ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi uyoboye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kugeza ubu rero we intumbero ye ndetse n'icyerekezo cye akaba avuga yuko ibyo Félix Tshisekedi yigira byose bidashoboka, ko ahubwo icyerekezo ari ku Rwanda bagafata ibice bya Kivu y'Amajyaruguru, Kivu y'Amajyepfo n'izindi ntara, hanyuma icyerekezo kikaba kugera i Kinshasa. Yese bizashoboka nibyo bikomeje kugenda bigarukaho mu gihe impande zombi zikomeje kugaragaza ko rwose nta hantu ho guhurira na hatoya. Ku ruhande rwa ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi bukavuga ko ibyo bwakora bwose ndetse n'imigambi bushobora kugira ibyo bushobora abo bashobora gutekereza kuganira nabo hatarimo uyu mutwe wa M23 ndetse na AFC. Ibi rero bikaba bikomeje gufata indi ntera ndetse bikaba bikomeje kuba ikibazo gikomeye cyane mu gihe muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho ubwaho ibintu bikomeje kuba furuguvurugu. Nabyo rero bigaragaraga ko bishobora kuza gutiza umurindi uru rugamba ndetse rukarushaho kugenda rumera nabi. Indani mu gihugu nabwo abarwanashyaka b'ishyaka rya Perezida Joseph Kabila barimo gucana uwaka n'ubutegetsi bwa ADPS cyangwa se ubutegetsi bwa Félix Tshisekedi. Kugeza ubu Félix Tshisekedi nyuma yo gushinja Joseph Kabila yuko yaba ari kumwe n'umutwe wa M23 ndetse yuko inzego z'iperereza ziwe zimugaragariza ko Joseph Kabila nta kabuza ari inyuma y'ubwicanyi bukomeye cyane burimo kugenda bukorerwa abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Abarwanashyaka bakaba bagiye ku karubanda bamufatira ku gahanga baravuga bati ibyo uvuga weho uvuga uvuye aho, kubera ko ibibazo byose biri muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ni ibibazo wizaniye nawe wabiteje nawe mugambanyi mukuru, ntabwo Joseph Kabila ari we kibazo. Ibi rero bakaba bagaragaje yuko ngo uyu mutwe wa M23 ku bwa Joseph Kabila uyu mutwe wari warahutswe ndetse waratinye warakonje bikomeye cyane nyuma yuko Joseph Kabila ageze gutya mu 2013 ayifatanije n'abafatanyabikorwa bakomeye cyane bari kumwe ingabo za SADC cyane cyane zo muri Tanzania. Bageze gutya bakabakubita inshuro bakabarasa mu buryo bukomeye cyane ndetse bakagenda bakahera iyo ngiyo mu gihe cy'imyaka igera mu 10 yose cyangwa se 9. Ibi rero bikavuga ko nyuma y'imyaka 7 cyangwa 8 uyu Félix Tshisekedi yarangije gushinjwa ko ari we wongeye kwizamurira ikibazo cya M23 ndetse akabatumaho ndetse akababwira ko bakwiye kumwegera. Ibi rero abarwanashyaka b'ishyaka rya Joseph Kabila bakaba bavuze bati nushaka ufunge umunwa kubera ko ibivuga nta gaciro bifite, uyu mutwe wa M23 niwe wawuzuye, ni nawe wawuhanze, hamahamwe rero ahubwo niwe mugambanyi w'abaturage bo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, kubera ko ikibazo cyari cyararangiye ari wewe wongeye ukakina kibyutsa ndetse ukangira ukabakaribisha ukabazana hanyuma ubundi bakaba barimo kuguhata umuriro. Muri rusange rero abarwanashyaka bakaba bavuze yuko ibyo Félix Tshisekedi arimo kuvuga ari amatakira ngo ye ndetse ngo ari ukwigiza nkana, cyane cyane ko bamushinje kuba uru rugamba aruzi ari nawe warushoyeho ari we waruhamagariye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ngo ibyo rero birimo kuvugwa muri rusange mu gihe intambara zikomeje kuba gaterera nzamba mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, biranagaragara ko no mu ntara imbere mu bice bitandukanye ibintu bitoroshye ndetse isaha n'isaha hashobora kuvuka ibijyanye no kugenda bacagagurana ndetse kutavuga rumwe rukaza kuba gushobora gutuma havaho imyivumbagatanyo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ndetse ishobora kuzageza ku musozo ikijyanye n'ubu butegetsi bwa Félix Tshisekedi, nk'uko ababikurikiranira hafi barimo kugenda babyitegereza bagasanga birimo kugenda bizamura umwuka mubi ndetse bigenda birushaho gukara. Ibi rero bije nyuma gukoza agati mu ntozi nk'uko nabikubwiye
akongera kwibasira ku mugaragaro Joseph Kabila wakomeje kwicecekera ndetse akamwihorera ibyo avuze byose akabireka. Hanyuma rero nyuma yo kongera kumutunga urutoki ndetse akavuga ati njyewe ndabizi neza mufite kuri map yuko uyu nguyu ari mu rugamba rwa M23 rwose ibintu bikaba byabaye ibindi bindi ndetse abantu barushaho kugira ubukana bukomeye cyane no kugaragariza Felix Tshisekedi yuko batamwishimiye muri iyi minsi. Ni mu gihe ariko abamushyigikiye nabo bavuga bati nta wundi muntu ushobora kuzashobora iyi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, nta n'undi muntu tubona nk'intwari uretse Felix Tshisekedi wiyangaje ndetse akagaragaza yuko agomba guhangana n'ibitero ibyo ari byo byose by'umutwe wa M23 ndetse n'abandi bose barwanya ubutegetsi bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni uruvange rero rukomeje kubarizwa hano mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Twigarukiye kuri uru rugamba rero, reka tubwire ko kugeza ubu muri aya masaha twinjiraga muri studio amakuru ahari agaragaza ko urugamba rukomeje kugenda rumera nabi cyane cyane uretse muri site ya zone de pêche cyangwa se muri iki gice cy'uburobyi. Biravugwa ko urugamba rwongeye kuba umuriro cyane inyuma ahangaha mu bice bya Kiseguro. Ni urugamba rero ruvuga ko rucamatanye igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugifatanije n'abafatanyabikorwa bacyo cyane cyane abarimo ingabo za SADC. Bikavugwa ko izi ngabo zifashishije za burende z'imitamenwa za muryango wa SADC mu butumwa bwa Samidi arasi aba bagabije ibitero bikomeye cyane birimo kugabwa hitwa Kiseguro. Ni nyuma rero yuko twe tumaze kubabwira ko twinjiye muri studio urugamba rumeze nabi cyane. Urugamba rwatangiye mu masaha y'i 3 urugamba igisigaye cya FARDC cyagabije muri Nyamirima. Urugamba bivuga yuko rugamije gucamo kabiri cyangwa se kuzibira neza inzira za M23 cyane cyane abakomeje bajya inyuma muri bajya imbere muri ishasha ndetse n'abasigaye inyuma za Kiwanja. Ibi rero bikavuga ko igisirikare cya M23 rwose igisirikare cya FARDC gishaka kuzibira hano ndetse no gukatinga off aya mayira yose cyane cyane ava Rucuru akomeza Nyamirima akomeza Ishasha. Uru rugamba rero bivuga ko rwatangijwe n'igisigaye cya FARDC arukaba rwari twatumaze kubabwira ko rwarangije kwigarurira bimwe mu bice bya Nyamirima. Bikavugwa ko rero inyuma yaho gatoya cyane ubu ngubu urugamba nanone ingabo za SADC zifatanije na FARDC ubwo turavuga SAMIDRC bikavugwa ko rwose nabo bakije umuriro uremereye cyane mu bice bya Kiseguro aho kugeza ubu barimo kurwana mu buryo bukomeye cyane ndetse bagamije kureba ko bashobora kujegeza no kunyeganyiza mu buryo bwa burundu iki gisirikare cya M23 hanyuma ubundi bagakijagaraza. Nyuma biragaragara ko rero ari umuriro uremereye cyane ari n'urugamba rwatangiye kandi rufite umurego. Bigaragara yuko uru rugamba rushobora kuza kugira byinshi rwangiza cyane ko hari gukoreshwa ibibunda bya rutura. Ni ibibunda bya rutura bya muryango wa SADC birimo kwifashishwa cyane cyane muri ibice bya Kiseguro aho bari kuraswa amabombe menshi cyane ari kuraswa ibifashishijwe ibibunda bya rutura bya murutse n'ibindi. Ariko kandi ni mu gihe twababwira ko M23 nayo ahantu uherutse kwanyura ifite amaburenda rero bikavuga ko yakomeje agenda gara muri bice bya Ishasha ariko bivuze ko nyine nabo bazifite. Ubwo ikirimo gukorwa nuko izi burende nazo zigiye guhita zongera zigahindukiza amabuno ubundi zikaza guhangana n'uyu mutwe wa SADC ndetse n'igisigaye cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni umuriro rero ukomeye cyane, ni urugamba rutoroshye, ni urugamba rukomeje kuba rubi cyane aho abaturage muri rusange bo barangije guhunga. Bamwe bakaba barahungiye mu gihugu cya Uganda ariko abandi bakomeza binjira muri Rucuro ndani cyane cyane mu nzira zerekeza mu bice bya Masisi twavuga ko ariyo igifite igice kinini twavuga ko kigifite amahoro cyangwa se igice kinini kigifite umutekano kitacyagerwamo n'izi ntambara. Ariko abandi bakaba barimo gukomeza berekeza mu bice bya za Rubero. Murabizi ko muri Rubero intambara zagiye zigahita zifungira Kirumba aho umutwe wa M23 wahawe gasopo ndetse bakabwira ko utagomba kurenga ahangaha mu gihe wo wari watangaje ko rwose bitarenze iminsi mikeya ugomba kuba ugeze mu mujyi wa Butembo. Ibi rero bikaba byaratumye igisirikare cya FARDC kigira gutya kigakora kubarwanyi bakomeye cyane barwanyi kabuhariwe bari bamaze iminsi batorezwa muri turi bitwabigarutseho. Iyo abaparakomando bahawe amahugurwa atandukanye cyane cyane ayo bahawe na MONUSCO n'igisirikare cya MONUSCO. Bikavugwa ko rero izi ngabo zose zageze gutya zikarundwa mu makamyo menshi cyane hanyuma bakaza bagashinga ibirindiro ahitwa Rimbongo ndetse na Kasege. Bikavugwa ko rero ahangaha rwose bazengeje umutwe wa M23 ndetse banawuha gasopo wawiganangiriza yuko utagomba kurenga ahangaha. Bati rero nimwe muri aha mugihe mutegereje ko tuba batahumuriro ndetse
tukabirukankana tukabasubiza aho mwatangiriye urugamba rwanyu. Ngibyo rero ibintu kugenda bivugwaho ni byinshi birimo kugenda bigarukwaho, ariko nakubwira ko urugamba rwo rukomeje kugenda rumera nabi, urugamba rukomeje kugenda ruba umuriro, urugamba rukomeje kugenda ruba akasa mutwe. Natwe rero tukaba turi aha ngaha kugira ngo amakuru yose tugende tuyagukurikiranira kandi tuyakugezeho, ikindi tuyakugerezeho ku gihe nk'uko twabikwizeje. Amasoko y'amakuru yacu atandukanye akaba nayo ari mu kazi kandi akomeje kugenda dukurikiranira uko hirya no hino bimeze, hanyuma natwe tukagenda tubikugezaho ukamenya amakuru kandi ukayamenyera ku gihe. Ni urugamba rero bigaragara ko rushobora kuza gukomeza kugira imbaraga zikomeye cyane hashingiye kuri bise nakubwiye yuko bitanga ibimenyetso ko nta gisibya bakomeza gufatana mu mashati ndetse no gukomeza gushotorana kwa hato na hato. Ndagushimiye.